Bakunzi ba Rwanda Memory TV muri aka kanya turi ku Muyumbo mu karere ka Rwamagana intara y'Iburasirazuba aho turi mu birori byo gushima abarokotse genocide yakorewe abatutsi 1994 baturutse hirya no hino amarangamutima yabo yabasabye biyemeza kujya gushimira abamugariye ku rugamba rwo kubohora u Rwanda ari nabo bahagaritse genocide yabakorerwaga batuye ku Muyumbo byari ibyishimo kuko bashimye Imana mu ijambo ry'Imana rihumuriza kandi batanga ubuhamya butandukanye bushimira inkotanyi ndetse n'umugabo wazo Paul Kagame kandi barasabana barasangira bacinya nakadiho reka tubikurikirane uko byari bimeze ahubwo agira ngo ndirimbe ijambo rya mbere inkotanyi zakubwiye ubusi nashaka kuririmba ijambo rya mbere bakubwiye uyu munsi ufashe turirimbe Jambo rya mbere inkotanyi zakubwiye Jambo rya mbere z'amarere zakubwiye Jambo rya mbere inkotanyi zakubwiye Barakubwiye ngo humura ntugipfuye Bati humura turakurinda Barakubwiye ngo abandi bari hehe nabo bagiye kubarokora barakubwiye ngo barakuvura barakuvura bya bikomere byawe barakubwiye ngo wira wira ageze mu buzima maze iminsi ntekereza igihango Ngo dufitanye n'inkotanyi naje gusanga yatabiza amarere ubuzima ubu buba bwarazimye muri genocide yakorewe abatutsi ibyo kubaho twabyumvaga nk'inzozi ndagusabye usubiza amaso inyuma wibuke cya gihe aho inkotanyi zagusanze n'abavandimwe twaje gusura buri mwanya dufitanye amateka ijuru rizi agazwi n'abantu gusa kandi atazibagirana ubuzima tugira umugisha kandi tukawugirira ku bantu batandukanye Imana ikoresha Umunyarwanda yaciye umugani ngo nta mugabo wigira ariyo usanga umuntu yirahira undi kuko yamuhaye inka undi ugasanga ararata uwamwishyura ishuri akaba ari umugabo n'ibindi n'ibindi umuntu uzi kunyurwa no guha agaciro icyiza yakorewe niyo cyaba gito yakorewe aragishima ariko ntago twabasha gushima bihagije cyangwa ngo twirahire bikwiye igikorwa mwakoreye iki gihugu by'umwihariko abari bakiri bato nkatwe mugatuma tubona u Rwanda nk'urwo turimo kubona uyu munsi cyangwa se urwo tubaye munyumve neza nimugire ngo natandukiriye Bibiliya
koko ibyo mvuga birashimangirwa na Bibiliya. Mwatanze imibiri yanyu ihinduka ifumbire y'iki gihugu. Ariko muzigera mwicuza kuko mu ngingo zanyu hashyutsemo amahoro mubona dufite uyu munsi, hashibukamo ubumwe mubona iki gihugu gifite, hashibukamo n'ubutwari bw'aba bakurikiye. Imana ibahumurisha. Niba Emile abasha kubareba akanyurwa agaha agaciro ibikorwa mwakoze, utekereza mute Imana idakiranirwa nkanjye, Imana isoma imitima? Burya yari hari muri ya mashyamba, muri bya bishanga, hahandi muzi twebwe tutazi, yarabarebaga ishyaka mwari mufite yararisomaga, kuko yo isoma imitima. Yabizi ko mwitanze ndetse bamwe mugasigara nk'ibimenyetso bya benshi tutabashije kumenya. Amagambo y'abantu ntabwo yabasha kwisobanura. Ikinejeje ni uko hari Imana hejuru y'ibi byose, izi guha agaciro twebwe tutazi. Niyo mpamvu iki gihugu iyo tukibona tuba dukwiye kugishimira Imana. Amen. Ndagira ngo tuganire ku ijambo ry'Imana. Ubwo nganira n'abasirikare ariko abasivire namwe mwumvireho, ntabwo mbura gukoresha ingero za gisirikare kuko no muri Bibiliya zirimo. Haleluya. Gusoma amateka ntabwo ari inkuru cyangwa igitekerezo, ahubwo ni amateka yanditse mu isezerano rya kera rya Bibiliya, mu gitabo cyiswe Numbers cyangwa se Kubara. Ni amateka y'Abisirayeli. Ariko munyihanganire nyihutemo, ni amateka amaze igihe kirekire. Ntabwo nshidikanya ko Mwuka Wera ari buyadusobanurire kandi akadufasha. Abisirayeli bari mu rugendo ruva hehe rugana hehe? Ababwiriza bari hano mwese nimo kubabona, nimvuga muzajya munsubiza kugira ngo twihute. Ko nijya gusoma ijambo ku ijambo biraza gutuma iminota nagenewe nyirenga. Ariko reka mbabwire ko Abisiraheli bari mu gihugu cy'amahanga, aho bahita mu Kinyarwanda ishyanga. Kandi ishyanga hari habaguye nabi ku rwego bakoreshwaga uburetwa. Ubwo buretwa Imana irabwitegereza, mumara imyaka magana bataka baniha ngo gutaka kwabo kwinjira mu matwi y'Imana imanurwa no kubatabara. Haleluya. Iyo tubisoma mu gitabo cyo Kuva mu gice cya gatatu usoma umurongo wa karindwi, mu Uwiteka arambwira ati ni ukuri, arimo kubwira nde mukurikire rwose ntabwo batinze, arabwira Mose ngo ni ukuri mbonye kubabara k'ubwoko bwanjye buri muri Egiputa, numvise gutaka batacishwa n'abakoresha uburetwa kuko nzi imibabaro yabo, kandi manuwe no kubakiza bakuye mu maboko y'Abanyegiputa bavuye muri icyo gihugu mbajyane hehe mu gihugu cyiza kigali cy'amata n'ubuki gituwemo n'Abanyakanani n'Abaheti n'Abamori n'Abaterezi n'Abahevi n'Abayebusi. Nijya mbabwire gusa ko iteka aba ari impamvu ituma uva ahantu hamwe ujya ahandi.
by'umwihariko abanyarwanda nabo bagize amateka asatya bari mu bihugu by'amahanga batatanye hirya no hino ntabwo nzi ko batatse nk'uko abisiraheli batatse ahubwo barambiwe ishyamba biyemeza gutaha mu mpamvu ntari buvugishe bibiliya ariko zizwi gusa ndagira ngo twifatiremo imirongo mike y'ingenzi kubera ikibazo cy'umwanya imana murabizi ko abisiraheli yabakuje amaboko akomeye nk'uko yabivuze muri egiputa ndetse igihe bari bageze ku nyanja itukura irayitandukanya baca ahumutse rwose nk'imusozi kubera ko bari kumwe n'imana imana yakomeje kubabera byose ibabera inkingi y'igicu ibakingira izuba muri urwo rugendo ibabera inkingi y'umuriro ibamurikira nijoro ibabera umutsima ikajya ibaha manu ibyo abo ni bo kubwira ahangaha benshi bazi batakorewe muri urwo rugendo ndimo ndagereranya urugendo rwo kuva muri egiputa ujya i kanani ahari n'urugendo abavandimwe bacu bakoze baza kubohora iki gihugu imana yeretse abisirayeli maze baragenda umunsi umwe bageze hafi y'igihugu bajyagamo cyitwa ahantu bita iparani mu butayu bw'i kadeshi bicaye babona bageze rwose ku nkengero z'igihugu cy'iki cy'isezerano cyitwa kanani igihugu batari barigeze bageza bite bamenye imyaka yari ibaye myinshi bari ishyanga bari mu mahanga maze kugira ngo mukurikire tujyane izo ngabo z'abayisiraheli zigeze hafi y'i kanani zigira inama ziravuga ziti twaba dukoze nk'abasivili twaba tugeje gute twaba tubaye abashari reka twohereze intasi intasi zigende zidutatire icyo gihugu maze zize zitubwire uko bigenje gute uko bimeze ariko burya abasirikare bagira uburyo bwabo urusunga abasivile kuko baturindira umutekano ariko hari aho ubushobozi bw'umusirikare bugarukira siko bimeze ariko nejejwe nuko urimo kuvugana n'abantu bumva ururimi mvuga hari aho ubushobozi bw'umusirikare bugarukira abo bantu bashaka kujya gutata i Kanani nibo babonye imana itandukanya amazi ibyo byari ibikorwa by'igisirikare ni operations za engineering ya gisirikare ibyo ntabwo abikora imana ibwira mose ngo abantu barimo kwitotomba cyane ngo bagiye kugwa aho ngaho ariko mwumve yakunze sitori nto cyane perezida yaduhaye ejo bundi munsi wo kwishimira intsinzi atubwira gusa abasivile yigeze gutuma bamuzaniye ubutumwa bamusanga mu birunga maze atuye abarasaho abasivile ngo babone aho bakwirwa abahindake ngo abe ariho bihishe mwarayumvise iyo nkuru mwumve namwe iryo terano ry'abisiraheli ririmo abitwa abasirikare n'abasivile bagendana byari byoroshye maze bigira inama yo kujya gutata kugira ngo bataza abo basivile bari kumwe batazakuka umutima babonye urugamba rugenje gute rumishije basanga mose aramubwira bati ntabwo dukwiye kwambuka yorodani ngo tujye i Kanani tutabanje guhatata ikibazo cyanjye ni iki ngiki icyo gitekerezo cyari cyiza cyari ingenzi ariko ubundi cyari ikosa rikomeye kubera yuko hari kamanda utagaragara wagendaga mu nkingi y'igicu wagendaga mu ihema mu buturo bwera wabanaga nabo wari urakora ibitangaza bagombaga kumufatira ku ijambo yababwiye
na hanyuma niba yabwiye ngo go forward mwambuke mugende bakambuka bakagenda avala none se hari mwese abari ahangaha bari kumakamanda zinabandi mwigeze mubona umusirikare uza kugisha impaka komanda komanda uriya rugenda yarinde yari imana barangije bajya mu challenging imana bavuga ngo ariko we never know ntawamenya reka tubanze tugeze gute abasirikare bavuga ngo tujye mukavu wa yewe nibyo tujye kureba uko byifashe imana ibonye ko kwizera kwabo ari buke yavuye ngo ngaho uri mugenzi nabagirane mose babwire ngo uri muryango wose wohereza inkasi bagende imana ibaha roadmap uko ubwo butasi buzakorwa kugira ngo muzizere ko ibyo navuze ari ukuri nimugerayo muzanazane ku mbuto zawe hanyuma batinze niko byagenze barambutse baragenda baratata ndi mu kubara igice cya 13 buri muryango utora intasi uhagarariye kandi intasi ubundi nanjye ndi umusivile nk'abandi ariko nzi ko urwego rushinzwe ubutasi mu gisirikare rwitwa intelligence rero ubundi ubifashe iryo jambo ni abantu b'abanyabwenge siko bimeze se ni abantu badahuruka bashishoza ariko intelligence iyo ku misiri dinzi buhaye amakuru atari yo bigenda bite mu gisirikare aduye arakurasa iyo miryango yatoranywa nako abo bagabo baratoranywa muri buri muryango muzi ko abayisiraheli bavaga mu miryango 12 nihuse ubwo tugeze ku murongo aho baje gutanga raporo yashatse bahera ku murongo wa 17 igice cya 13 cyo kubara abisiraheli barishimye buri muryango wose wohereje umuntu byasaga no kubona 94 mu rugamba rurangiye bakubwiye ngo inkotanyi zagenje gute inkotanyi ziza muri sendite abantu bagiye kuzitegera inyacyonga kugira ngo barebe ko babonamo ababo bazi bazibyinira uriya muhanda mu biro bimwe byigeze kubamo uyu mujyi no kwinjira ku inkotanyi zituruka ku murindi zizi Kigali nabyo byari ibiro bikomeye ubwo rero izo ntasi zitashye zivuye gutata ikanani zakiriwe n'ibirori bikomeye iteraniro ryose rifite amatsiko yo kumenya icyavuye mu rugendo rwabo maze basohoye ku murongo wa 26 basanga Mose na Aroni n'iteraniro ry'abisiraheli bose ridendeje ahitwa ikadeshi mu butayu bw'i Parani babwira Mose n'iteraniro ryose ibyo babonye commanders abari hano no kumva report ya OPs n'abandi ha baravuga bati twageze mu gihugu wadutumyemo n'ukuri n'ukuri koko n'icy'abatanuye ngize imbuto zacyo iyo ni report ya Zanzibar ariko abantu bagituyemo ni abanyamaboko kandi n'imidugudu yabo igoteshejwe inkike z'amabuye kandi ni manini cyane kandi twabonye abanaki abamaraki batuye muri icyo gihugu na Negebu abaheti n'abayebusi n'abamori batuye mu misozi abanyakanani batuye ku nyanja no mu kibaya cy'inyanja barimo gukora ripoti yuko babonye iki icyo gihugu kimeze Karebu abantu mbese bagifata iyo ripoti ibateye ubwoba yuko babonye igihugu kuko ari cy'amatanuye igihugu ni cyiza ni ukuvuga mu yandi magambo barimo barakonfirima barimo barahamya iby'Imana yagenje gute iby'Imana yavuze twabonye ko icyo gihugu ariko kwifuzwa ariko gituwe n'abagabo barebare
n'ibihangange kandi imidugudu yabo igoswe n'inkike ndende bageze mu kije ubwo urimo guhabwa ripoti yaba Mose na Aroni yaba Abisiraheli basigaye inyuma bose uko raporo itangwa niko barimo guhonga mu maso barimo kugenda bacika intege kuko icyo gihugu batakigeje gute batagira ikibonye umwe ubwo ni intasi icumi bayibohesha intasi zingahe cumi n'ebyiri maze Kalebu ngo ahoreza abantu imbere ya Mose haleluya umwe muri izo ntasi ahoreza abantu bari ntabwo ari ukubakonjesha ni ukubahoza agahinda bari bageze ko batagitashye icyo gihugu aravuga ati tuzamuke nona tugihindure kuko tubasha rwose kuhatsinda amen maze abo bantu bari bajyanye nawe baravuga bati ntitwabasha kuhazamuka ngo turwane n'abo bantu kuko baturusha amaboko babarira abayisraheli inkuru y'incamugongo y'icyo gihugu bataze bati iki gihugu twanyuzemo tugitata ni igihugu cy'umwiryane kandi abantu twabonyemo bose ni barebare kandi twabonye abantu banini abanaki bakomotse muri aba bantu barebare banini twibonaga tumeze nk'inzige nabo bakabona tumeze nka zo iyo niyo ripoti batanze ngo bo bibonaga bameze nk'inzige hanyuma nabo bakabona koko bameze nka zo niyo mpamvu no kubatata babiwe bati murebe utwo tuntu tumeze nk'inzige tugenze gute ariko harimo abagabo muri iyo ripoti ntabwo habaye coordination ngo bavuge ngo izo ntasi zose zicare zigore ripoti imwe zose zisigire abantu icumi buri wese yavugaga ibyo yabonye bose bahuriza ku kintu kimwe cyo kuvuga ngo iby'imana yavuze ni byo kuko aho hantu ni ahantu hadasanzwe ariko hari ibintu bita mu cyongereza ngo this is too good to be true ni ukuvuga ngo iki kintu ni cyiza cyane ku buryo atari icyanjye turi kumwe iby'imana yavuze kuko icyo gihugu ntigisanzwe ariko ntabwo ari igihugu cyacu kuko abantu baho nubwo byagera bite ntabwo tubasha kubatsinda ariko aba bagabo barebare bari barebare gusumba inyanja itukura bari barebare gusumba manu imana yabahaye imanutse mu ijuru bari barebare kuruta ingabo za farawo zabakurikiye zose imana ikazorosa amazi imirambo yazo ikanyanyagira ku nkombe ariko baravuze kubwo kwizera guke ngo aba bantu twababonaga batubonaga nk'iryo rugamba twe tutarubayemo iyo inkotanyi ziza gutata leta ya Habyarimana n'ingabo yari ifite n'abafaransa n'abazayirwa umenya ahari hari nk'intasi icumi zari kuvuga ziti ibyo twabonye hariya koko ni iwacu ariko ibikoresho twahabonye ubwo twabonye ziriya ngabo ntabwo twabasha kugeza gute abari i Bugande mwigumire i Bugande abari muri Congo mwigumire muri Congo ahubwo adafite akazi mushobora kugashaka ariko abantu bafashe umwanzuro batitaye ku bigaragara ariko reka ngaruke ku ijambo ry'imana ry'ibyo rikomeye kugira ngo mbabwire ikintu bita kwizera imana igororera kwizera kwacu amen ntabwo igororera imirimo yacu kubera ko imirimo ni ingaruka z'ibyo twizera umwe muri izi ntasi witwa Kalebu waje guhoza iteraniro amateka agaragaza ko ari umunyamahanga wari watabaranye n'abisiraheli ariko ngo yiraye mu bantu azamura ijwi cyane aravuga ati nimuhumure cya gihugu tuzahita maze imana haleluya imaze kubona kwizera kwe iravuga iti ndirahiye imana igeze gute iravuga ngo iki gihugu mwanze mukaba mwanze kugitaha mukaba mu gushaka gutora umugaba ngo basubize muri Egiputa ndirahiye namwe ntimuzagitaha abantu bose bashangije imyaka makumyabiri iki gihugu mwanze gutaha mbahendahenda ntimuzakijyamo keretse gusa Kalebu n'umugaragu wanjye Yoshuwa mwene Nuni abo nibo bonyine bazageza gute bazagitaha ariko reka mbabwire ko ibihugu biratandukanye
yaba u Rwanda Imana yadufashije tukongera kurubona ari u Rwanda rutekanye tunezerewe abanyarwanda bose ruzira kugaguzi yaba iyo kanuni iyo kanani Yosuwa na Kalebe bagezemo ibyo byose ni bihugu bitunze amarimbi ni bihugu ababirimo basaza ni bihugu byo kwisi mbabwira igihugu cyanditse mu Baheburayo mu gice cya 11 ni igihugu kitagiramo intasi igihugu tugomba gutura kuko kwizera amen iki gihugu Imana yakidusezeranije nkuko abayuda nako abayisiraheli basezeranijwe igihugu cyitwa Kanani yo mwisi abakizeye bakigezeho amen n'ibyiringiro byuzuye imitima yanyu byaduhaye u Rwanda siko bimeze kuko iyo haza kuba mu bwoba no gushidikanya mwari kubona uburyo bwa Wistro siko byari bimeze se Wistro yashobokaga byarashoboka rero ibyo ni ibintu bifatika byo muri iyi si kandi by'igihe gitoya kubera yuko hari abantu bakotanye bararwana batanga ingingo zabo ariko bageze ino bararwara barapfa natwe niba Yesu ataraza niko bizagenda kuko iki gihugu ntabwo ariyo gakondo Imana yasezeranyije iki abantu murongo wa 13 w'igice cya 11 cy'Abaheburayo uratubwira ngo havugaga amateka y'intwari amen ntacyo nta nkuru nziza iryoha ku rurimi nko kuvuga amacumu y'intwari amen nko kuvuga ibigwi by'iki by'intwari umugabo witwa Pawulo nawe yavuze ibigwi intwari zo kwizera zageze arazirondora ndetse naho yageze avuga ati bambanye benshi igiye gukomeza kuvuga iby'abakanaka byandenga arangije ku murongo wa 13 aravuga ati abo bose haleluya ajya mu munyumve neza nashoje abo bose izo ntwari zose ziratwa zarapfuye zaratabarutse ariko batabaruka reka nsome ibintu uko yanditse ngo abo bose barapfuye bapfa bakizera batarahabwa ibyasezeranijwe ahubwo babiroraga biri kure cyane bakabyishimira bakavuga ko ari abashyitsi n'abimukira mu isi ngo bavuga batyo baberekana ko bashaka yuko bashaka gakondo iyo baba barakunguye iyo bavuyemo baba barabonye uburyo bwo gusubirayo ariko noneho barashaka gakondo irusha icyo gihugu kuba cyiza ariyo yo mu ijuru nicyo gituma Imana idakorwa n'isoni zo kwitwa Imana yawe kuko yabateguye umudugudu amen kwizera ntabwo bigu kwizera bikuraho inzitizi n'ibibazo byo muri ubuzima ndetse n'urupfu kuko burya urupfu nirwo rusoza ibibazo by'ubuzima ariko hari ubutwari bukomeye bwo kutagamburuzwa n'igihe haleluya kutagamburuzwa n'iki kunamba ukanamba kuki ukanamba kucyo wizeye ndimo ndabwira abantu nzi neza ko bumva icyo mvuga neza amen ndabwira abantu banambye ndabwira abantu bagize resilience ndabwira abantu bihanganye ndabwira abantu kugira ngo twebwe turi aha ngaha turebe icyo dukwiye kunambira kirenze iki ngiki niba umuntu anambira u Rwanda akaruta agatanga ukuguru kwe agatanga ukuboko kwe agatanga umutwe we dukwiye kunambira ijambo ry'Imana tukanambira gakondo ngo irushe icyo gihugu kuba cyiza bingana iki icyo challenge ni ikintu cyo gutekerezaho neza u Rwanda ni igihugu cyiza dukunda twishimira we are too proud w'igihugu cyacu ariko ni igihugu gifite nta karere na kamwe ntabwo ugira umutagije inyuma iriya rero ni flag ni ikimenyetso kitwereka ngo ntabwo turagira iwacu
iyo Kanani baririmbaga bakavuga ngo ni igihugu aho umuzabibu umwe uzuhetswe n'abagabo babiri ku rutugu. Cyari igihugu cyiza cyo kwifuzwa, ariko cyari igihugu cyo mu isi. Abakibayemo rero ngo bakumbuye ikindi gihugu kirusha icyo ngicyo kuba cyiza, ngo niyo gakondo yo mu ijuru. Amen. Ariko umva icyo nsogezaho, ngo iyo baba bakumbuye gakondo yabo bavuyemo, nari mbabaje ntese byarashoboka ko mu withdrawing byarashobokaga yuko umuntu atizatinga agacara akava ku murindi agacara agasubira azambarara n'ahandi aga byarashobokaga? Iyo baba bashaka cyangwa bakumbuye gakondo bamuzemo, baba barabonye uburyo bwo gusubirayo ngo ariko noneho barashaka gakondo irusha igihugu kuba nziza. Ariyo hehe? Ariyo mu ijuru. Imana yacu yahawe icyubahiro. Rero hari gakondo irusha ibihugu byo mu isi munsi y'izuba kuba nziza. Iyo ngiyo niyo yonyine umuntu abasha kubatura, kubifuriza no kubasabira. Haleluya. Nasoza nsaba Imana y'amahoro. Imana nizera nashidikanya ngo ibahe kwizera, kwizera ibirenze ibyo turebesha amaso. Mwizeye kuzabona u Rwanda mwararubonye, mwararwitangiye. Kirenze ibi ngibi, mwizere ijuru Imana itabeshya yasezeranyije abayizera. Kirenze ibi ngibi, mwizere umucunguzi wacu watwitangiye. Turimo kubashima se? Mwagerageje se? Ariko hari uwababanjirije muri uru rugendo yitangira isi yose. Haleluya. Abambwa ku musaraba kugira ngo tubone ubugingo. Uwo niwe ndifuza, niwe mbasabira mu izina rya Yesu. Nimumfashe kongera dushimire Gabo Isonga. Umwenda urakuze cyane, Imana iguhe umugisha. Reka mumfashe twakire Kapiteni Mugisha, atwakirire umuyobozi w'umurenge wacu wa Muyungu, nawe aze kutwakirira umushyitsi mukuru wavuye muri serivisi ya demobilizasiyo. I'm going to go to the hospital. I'm going to go to the hospital.
Turishimye cyane.
watubwirije hari ijambo yagize kuvuga wenda sindi bwibuke ngo ndisubire mu gukorera bimwe ariko nishatse kuvuga yuko abavandimwe bafite agaciro gakomeye cyane njyana niyo mpamvu mwaje kugira ngo mubagaragaze yuko namwe agaciro mu kazi nuko abakwiye kubabaza ku gaciro ni benshi mu turere 30 barahari benshi ariko ntabwo bose bafatiye umwanya ngo baze hano ba rero mwashyize mu bikorwa ibyo mureba abandi bareba bakabivuga bikarangira aho ariko mwebwe mugatera intambwe mukaza ahangaha kuri uyu munsi ni ikintu natwe duhaye agaciro kadasanzwe ntekereza yuko sinzi nimba hari abantu benshi bazabimenya ahubwo tuzafatanya abantu benshi bazamenya ko mwageze ahangaha kugira ngo nabo mubabere urugero buri wikendi tugiye tubona abantu itsinda riza n'indi wikendi n'indi wikendi n'indi wikendi twakwizera neza yuko icyaniro cy'abo bagabo kitazazira nagira ngo ushimire uyu mwanya turimo twese hano turi mu murenge wa Muyumbu mu karere ka Rwamagana tugusanga hari abantu bageze kuri umusozi bwa mbere uyu musozi ni mu ntara harabazi ko ari mu mujyi hari n'abaza guhatura bazi ko bavuye mu mujyi bakaba bazi ko n'ubundi bakiri muri Kigali ariko uyu musozi kuba ari mwiza ukunzwe wifuzwa na benshi bamwe bakabasha kuwuturaho abandi bikabananira kubera agaciro ufite turabikesha aba bagabo twashimye ko abadusuye baje bavuga ibyiza by'Inkotanyi ariko bakanabihuza n'ijambo ry'Imana ariko buriya imigambi y'Inkotanyi ntabwo itandukanye no gushaka kw'Imana si byo se imigambi y'Inkotanyi ni ubumwe kandi Imana idukangurira kuba umwe imigambi y'Inkotanyi ni umutekano kandi Imana ikunda amahoro imigambi y'Inkotanyi ni imiyoborere myiza ni ukurwanya akarengane ni ukurwanya ihohoterwa ni uguca ubuhunzi ngira ngo niyo mpamvu n'abisirayeli bavuye mu igihugu cy'uburetwa bagataha iwabo kugira ngo bave muri sitetasi y'ubuhunzi ntabwo bitandukanye Inkotanyi rero ni abakozi b'imana kandi abakozi b'imana kandi bavandimwe bakuru bacu turabizeza ko ntabwo tuzemera yuko ibyo mwaruhiye ibyo mwapfiriye ibyo mwamugariye bizatobangwa n'uwari wese turizera yuko abana mubyaye barumuna banyu abuzukuru bazakora mu gihugu gitandukanye n'icyo mwasanze n'icyo mwabonye uyu munsi rero turashimira ko na komisiyo ya demokirizasiyo ya abanye natwe kumwe na n'intumwa ya komisiyo kandi na Narcisse nawe araza kugira umwanya wo kugira ubutumwa atanga ariko iyo turi ahangaha tuhicaye ababasha kugira amahirwe yo kuza cyangwa n'ubwo butwari n'ubwo bushake bwo guhaza ahangaha ni mu ishuri ni muri kaminuza hano ubwo ahicara gusa ukumva abantu bavuga ukabitegereza ugasubiza amaso inyuma ukavuza ibyo ubuze n'ibyo ureba wahakura indangagaciro zikomeye cyane wishimiye ko turi ahangaha kuri uyu munsi kuri icyumweru nagira ngo turacyafitanye umwanya munini turakomeza tuganire ahubwo hari ukwifuriza abavandimwe b'abashyitsi badusuye ikaze no kubashimira urukundo n'igikorwa cyiza badukoreye kandi wishimiye ko muri inshuti sinzi nimba ari ubwa mbere kuko njyewe ntabwo maze igihe kinini ariko nimba ari n'ubwa mbere turatekereza yuko ubaye ari intangiriro tuzajya tubabona kenshi murakoze cyane nagira ngo
Narcisse kumwe nawe yaba kugeza mu cyumba cya sinema koko. Arakoze Yesu w'umurenge umuntu arakoze watugejeje ijambo ry'Imana waje kudusobanurira. Mbere y'uko mbagezaho ubutumwa bw'uwantumye, ndagira ngo mbanze dutekereze ku kintu kimwe watwigishije ijambo ry'Imana yavuze, hanyuma niturangiza kubanzi ndahita mbaha umukoro. Yavuze ngo Inkotanyi na bano bantu bafitanye amateka. Ndumva ariko wavuze, nagira ngo mbahe wa mukoro wanjye mbere y'uko ngira ikintu gito mbaganirizaho. Nimubinyemerera mubwire muti uduhe mubahe ababyeyi mama niki murakoze cyane. Nagira ngo mufate umunota umwe wo gutekereza kuri ayo mateka mufitanye. Murakoze cyane. Mu izina ryanjye rero n'irya komisiyo bantumye ngo nshimire itsinda ryabashije kuza kwifatanya namwe muri uyu munsi. Mbashimire rero kubera iki mukanya mbaye umukoro ubwo nyine mukimara kumva ubutumwa nabitekerejeho. Umukoro nabahaye wo gutekereza ku mateka mfitanye na bano bantu. Iri tsinda muragizi ubu tugiye kuganira nka ntazinda, noneho ntabwo ndi buvuge ibindi nk'ibyo bantumyeje ibyo bantumye, ndaza kubisoherezaho gakeya. Nubwo ijambo nyamukuru ryari ryo gushimira bano bantu bari batekereje bakaza gufatanya namwe, ndumva umukoro ugiye kuwusubiza tutaraganira. Iri tsinda murarizi muri ga rimbwire umbwire n'ayo mateka mufitanye. Murakoze cyane. Njyewe igihango mfitanye n'Inkotanyi, icya mbere batumye ncika ku icumu rya Jenoside yakorewe nari nkiri mutoya, bagenzi banjye barapfa kuko amateka sinayasubiramo, ariko njye ndacyariho kubera Inkotanyi. Niyo mpamvu mpora mvuga ngo Inkotanyi nimukabura amata. Arakoze cyane, ndumva agisubije neza. Niyo mpamvu nagira ngo mbabwire nti iri ni itsinda ry'abarokotse Jenoside yakorewe Abatutsi muri 1994 warokowe Inkotanyi. Kugira ngo murabyumva niho njyewe ijambo ryanjye rigiye kugendera kuri icyo kintu nkabivuga ku mpu ebyiri. Ku mpu kuri ubwa mbere ushobora kuba ari kumwe n'abantu bantu, ubundi rwa kabiri urakaba ari kumwe na bagenzi banjye abangaba. Ndumva muri Abanyarwanda murumva icyo nshatse kuvuga. Mu izina rero rya komisiyo ya demobilizasiyo yambwiye ngo mbanze nshimire aba barokoye aba Banyarwanda. Mwese no kuvuga ngo mwishimire muri aba. Barongera barambwire ngo
mbibutse wenda cyangwa tuganire ku kintu bita ubumuntu. Ubumuntu. Ubumuntu bwo bigeranze kuvuga. Ubumuntu burya burimo iyo ushatse gusesengura ubumuntu buzamo amagambo nk'atatu ane y'ingenzi. Uyu munsi wageze kuko tuteguye by'ukuri iki gikorwa. Ndashimira abantu bose bari hano, ndashimira n'abandi bari babigambiriye kuza. Hari abantu benshi bari kuza ariko kubera amakwe, kubera ibintu byinshi byahuriranye haza itsinda mwabonye. Iri tsinda mwabonye ni abantu baturutse mu ntara zose, baturutse mu majyaruguru, hari abaturutse mu majyepfo, hari abaturutse iburengerazuba, hari abaturutse iburasirazuba, hari n'abaturutse mu mujyi wa Kigali. Ndagira ngo mubantere amashyi. Iri tsinda rero twaje by'ukuri twaje kubashimira, baje kubasura, baje kwishima, baje kubyina, baje kunezerwa, baje gusabana namwe kugira ngo uyu munsi mugire ibyishimo mu mutima wanyu. Ntabwo uyu munsi aribwo twabazirikanye gusa, ahubwo tubahuza ku mutima. Nicyo cyatuzanye hano. Bamwe twabigambiriye kera ko tuzabikora ariko bikagenda bidahura. Iri tsinda ryacu twatangiye umwaka ushize, dutangira mu mudugudu wa Yabarayi, hari imiryango 32 dukurikijeho hano. Nkuko babwiye tuzakurikizaho iyindi ntara, tuvuye mu mujyi wa Kigali dukurikijeho hano iburasirazuba, tuzareba tuzatoranya ahandi dukurikizaho niba ari mu majyepfo cyangwa mu majyaruguru, ariko intara zose tuzazirangize. Ikibidutera nta kindi ni urukundo tubakunda. Mu by'ukuri jenoside yabaye bamwe ari batoya, ariko jyewe nari mukuru, nari ndangije secondaire. Ndabyibuka byose ibyabaye nk'uko n'abandi bateraniye hano babyibuka. Tuzi imvune mwagize, tuzi umuhati mwakoze kugira ngo muturokore. Hari abantu bamwe mwakuye mu mashyamba, hari abo mwakuye mu myobo, hari abo mwakuye mu matuwarete, hari abo mwakuye mu maparafo, hari abo mwakuye mu mazi, mu bishanga, hari n'abo mwakuye mu nzu barimo bamaze igihe kinini batarya. Yewe by'umwihariko nitwa Mukabagire Silveri, nkaba icyo gitekerezo mu batekereje nanjye ndimo. Nagira ngo mbahe ubuhamya butoya. Nari ndi mu nzu, ntabwo ndi buvuge cyane, ariko nagize kwihisha kwinshi ahantu henshi hatandukanye. Nagize n'Imana ntanga ubuhamya uyu mwaka, byari byarananiye ariko nabutanze mu karere k'iwacu
mu ntara y'Amajyepfo. Ubwo buhamya nihishe ahantu henshi hatandukanye, aricyo naje gushimira hano, shimira icyo mwadukoreye muri rusange. Abantu bose baza ngo bahagarare hano, ariko wenda nabahagararira jyewe mwankuye mu nzu nari mazemo ibyumweru bibiri. Murabyumva, umuntu abatarya abatanywa, ari inkotanyi imwe yankuye mu nzu ntabasha kugenda, inzara yaranyiciyemo iramfata irampeka mu mugongo bangiza mu nkotanyi. Njya ntekereza iyo nkotanyi njye ntabwo nyizi, n'uwayima ubungubu ntabwo nayimenye. Nkotanyi nziza rero ndabizi neza ko mwazengurutse igihugu cyose, umwe muri mwe ashobora kuba ari we wametse mu mugongo. Ntabwo nari mfite ibiro bingana bitya, nari mfite ibiro bikeya bakize ku mugongo barantwara. Ariko ndagira ngo mbashimire mbikuye ku mutima, icyo kintu ndetse na bagenzi banjye bari hano dufatanije gutegura iki gikorwa. Ni itsinda rinini rimaze kuba rinini, mwatsinda mwe mufasha kugira ngo iki gikorwa kigere ku musozo, ndabibashimiye. Ariko ngira ngo mwishime unezerwe, tubafite ku mutima, ibyo mwakoze ntabwo twabyibagiwe, ibyo mwakoze mwatakaje bamwe ingingo zanyu ku bwacu turabibashimira. Ndetse mumenye yuko tubafite ku mutima, mujye muvuga muti nubwo twatakaje ingingo ariko hari abantu benshi babizirikana ndetse babifite ku mutima. Nicyo cyatuzanye rero, nazanye na korali nkunda yitwa Korali New Life. Mu kanya nagira ngo baze bahaguruke hano, baze hano mugendemo kuvuga, baze bahagarare hano. Iyi korali irabakunda, aho tugiye barambwira bati turaguherekeza, twaje kubaririmbira, twaje kubabyinira, twaje kubishimira, twabazaniye kado, icyo mushaka cyose turagira. Mawarubudite, maratamurute.
gikomeye bemeye gushyira ubuzima bwabo mu kaga batakarije ubuzima abandi batakarije ingingo Uwiteka turabibashimiye Kwa
baranabyaye kugira ngo turashimire ntabwo dufite uburyo bwo gushima ariko mwakire ishimwe ryacu ko tuvuze ngo mwarakoze nimwirebo ntukamubare kubera ko gutyo kugira ngo mbeho kandi ndahari ndasabe ntimukamubare mujye muvuga muti twabaye gutya kugira ngo bariya babe bahari kandi natwe uko tuzabishobora tuzatuza tuvuge ngo mwarakoze ndashimira nanone umuntu wagize uruhare inzu ninjiyemo ari naho mwankuye bangirira ibanga iminsi mikeya ngiye kubona mbona muraje muje kudusohoramo tutafite uko tumeze dusa nabi twarabaye inda inzara turamagufi ariko turabyibushye twambaye neza iyo ushobora kugera ku mitima yanyu ndashimye murakoze biragoye ariko mbere na mbere reka nshime imana imana yarabakoresheje njye nitwa Yosefu Mukamana iwacu ni Cyangugu inkotanyi zamwe mu rutoki twari tukimukira ahantu hari pasiteri ibintu bitugwaho ariko papa yajyaga tubwira amateka tukajya tumubaza ati papa kuki utagiye muri Congo kuko hariho hafi yacu ati nagiye i Burundi ndagaruka ati njya Uganda ndagaruka ariko nk'uko byagenze papa tubwira amateka 59, 62, 13 ariko umunsi wabaye icuraburindi ariko nihutishije abo twagaburiye abaturage twari duturanye abo twahaga amata batarafite inka ariko abo nibo baje kudutema baradutema ariko inkotanyi zarahabaye hari bamwe muri mwe bari barageze mu gihugu twe tutabazi bavuye mu rutoki banemaguye nari mfite imyaka 20 bavuga ngo ndi sekereteri muzaba sekereteri w'inkotanyi musaza wanjye yari yambwiye inkotanyi ntabwo ntituzababona ryari ntibasa gute bati basa namwe birangije bankura mu rutoki bari bandemaguye amaboko yose bankubise ubuhiri mu mutwe uwari uwanyu muri bagenzi banyu bashyira mu modoka inyuma muri butu banjyana kuri hopitali bangejejeyo dusanga umwe utarahigwaga dogiteri ati yo ati dore umukobwa kwa pasiteri nari ndi kumwe na mama arandoda andoda yiruka arangije ati reka mubwire ati reka ngende ati aba bantu bari kwica nanjye banyica umudogiteri umwe yafashe amogisisirini amapaki 5 ayashyira mu mabere afata na parasitamoro aranga ati nuramukubayeho nubona umuntu azajya guha bino binini nimwibaze namwe umuntu
ibiryo ukamira ibinini ndashimira imana cyane ubu bwa mbere ntazi uwamye imbere y'inkotanyi muri aka byanjye nabaye mu bitaro ndagihaza inkotanyi zambaye murabona abagore uko bambara abagororwa baraza baranjiye baravuga ngo hari umupasiteri witwaga gutya ngo umwana mwiza gusa ngo mwamenya hari akantu na kamwe karokotse nanjye ndavuga ni yewe n'umwana we barafashe bati twakorera iki ndabona twapfuye mama yari ari ku ruhande nawe ari muri koma baramutemaguye birangije haza igitero igitero kije guhorahoza kigezeho interahamwe mirabaguye batatu gusa uyu mwana ari umuntu mwiza yajyaga tuhabwa ku mata igitero kiba kiragiye haza kuza undi muntu ari inkotanyi ariko njye ntabizi arambwira ati byuka narindi muserumu bicaga ndeba bagakerera abantu ndeba ati byuka ndabyuka dore mama nguriya arambwira ati tukujyane duhura n'igitero ariko mbabwire duhura n'igitero ati turiho umukobwa aramujyana ati na mama we birangije umugabo umwe muri mwe arangije aravuga ngo uyu ni umugore wanjye yari yaragiye iwabo ni mumureke nawe ubwo ari imana turagenda atujyana ahantu ajya kuduhisha ahantu mu kazu hatarimo abantu inda ziraturya ariko imana yashakaga ngo nzabone inkotanyi haza kuza abandi bantu baraperereza n'abagikimuye bati abana bo kwa kanaka kwa pasoriti hari n'umuki wabo ati ngwino tujye kukwereka ahantu nawe ubwo ari inkotanyi tutabizi barajyanye ni murebe umuntu watemaguwe amaraso yadushizemo banjyana nitwa ikamembe bangejeje ikamembe aho na papa yabwirije ubutumwa basabye bati dore umwana we ati dore umukobwa ko kanaka bati nimumwica bararwanira hamwe barangije wa muntu w'inkotanyi hagati ku mwana uretse ko ndajya kumwica aranjyana anjyana ahantu bamisha mu masaka bamaze kumisha mu masaka ariko inkotanyi zirakabyara zikajya ziza zikareba ahantu ndi zikamuha akabiswi zikamuha icyo kurya birangije za nkotanyi umva burya mukora muri benshi barajyanye kuko papa yabaga neza barajyana ku rusengero baravuga ati mwatumikiye umuntu ati twe turi interahamwe biyita interahamwe kandi ari inkotanyi ntabizi barangije nyuma ndatekereza nari ku mpande nzaba gute birangije mbwira abo bantu bari bameshe mwamerekeje nkajya ku rusizi nkajya kwivuza numvaga nzungurira njya ku rusizi mpageze basanga abamaseri bagica bati umukobwa aje kumara iki umudogiteri arangije avuga ati mureke ari kuri gahunda yo kubagwa nawe ubwari iki kwa kundi inkotanyi zagendaga hose zaragiye zishyira abantu ndahaguma maze kuhaguma ubwo hari n'abafaransa babandi bitwaga medecin sans frontiere hari n'abandi medecin du monde bahari birangije ndahaguma maze kuhaguma ngiye kumva numva ko inkotanyi zafashe igihugu ariko kuri twe ntabwo twabyumvaga
twari twarasaze ntabwo usara kuvuga ngo wirukanke ku musozi ahubwo wibaza ati se ndi he tugiye kubona umunsi wa mbere nabonye abasirikare umuntu wari kuri frontier araza ati ngo nureba inkotanyi twari twihishe mu itente barazanye abana mu bisesero tubana twihishe barazanye abana ku gikongoro tumunze abaraswa amaboko bagize ute tumaze gutya buri wese murabyumva nawe birangije bati inkotanyi zaje twagiye kuzireba nzibonye nabandi mwabaga he ni kuki mutaje n'indege mu muturukore ati twari guca he kuki mutaciye gikongoro cyangwa umucekewe ati reka dati hose barwana ariko muri abantu babi murabirangije inkotanyi ati se ati natwe ntabwo twari twiyanze ati se ufite hari abandi muri kumwe ndababwira nti muze njye kubereka ndajya na bereka abantu mu bisesero bereka n'abandi bana bati nimuhumure bati nimuhumure ubuzima bati muhumure mugiye gusubizwa iki ubuzima mwarakoze mwarakoze ikindi nabashimira mwuka byaramwe mwarakoze nabayeho meze ndi kajorite muzi byumva uhare abazungu banshakira madamu abyumva uhore aratangira aramasa arambwira ati ndagira ngo ujye uhora ugenda mironje ati kugira ngo imitsi izaze ubashe gufata ndayifata akanyisha ikumva muri selile bikananira kandi ati kuraje kuraje nabona umuntu umeze nka kwa kundi nyine babandi batwishe nari ndapfuye iwe ndapfuye bakambwira ati humura birangije inkotanyi zifashe igihugu uwo mudamu arambwira ati rero umutware wagiye arishe ati mbaye ati wowe icyo uzakora ujye ufata akantu ukagendane mu ntoki imitsi niturika ntacyo uyireke iturike ariko ujye uyigenda barangije inkotanyi ntazi ntabizi zinsabira akazi aho muri Medecins Sans Frontieres banshyira muri pediatri banshyira muri materinite za ntoki zanjye zikacira umwana natangira ndabyaza mwuka abyara mu mwana mbangije inkotanyi ziti zitangwa zira kuri radiyo ngo umuntu wese uzi ko yacikirije amashuri nasubire kwiga nasubiye kwiga tujya kwiga amezi atatu diporome yacu yitwa Merci Kagame twayibonye mu kwezi kwa cyenda mu kwezi kwa cumi n'abiri twize ukwezi kwa munani kwa cyenda kwa cumi n'umuntu wese waprofitaga utarigeze abona diporome yahise aza ariko urumva nyine iyo utageze mu ishuri abyumva nawe twagiye turi abantu magana atandatu twabagiye diporome turi abantu magana abiri murumva rero diporome yacu ni Merci Kagame ubwo rero uwari warombereje imbere ariwe muze nyakubahwa twamutoye ijana ku ijana bari bazi ko amaboko batemaguye bazi ko ntazabaho Yesu yatumye imbaho kandi iki n'ikindi ubu turavuzwa ubu twize amen rero mwamuye ahabi ariko ni ukuri mwihangane nitwe twari kuvunuka nitwe twari kutagira amaguru n'amaboko ariko ntitubabarire natwe si twe uko imana yaturemye tubabarire mwarakoze umugambi mwakoze muri hariya mukavuga muti tuje gucungura abantu baguye imana
ntacyo mfite nabitura ibyo barasigiye ariko ubwo ngubwo icyo Imana izajya idushoboza tuzajya dusangira agafanta tubishyuye Haleluya. Amen. Nukuri mwarakoze mwana. Buri amateka y'abanyarwanda yabayamo. Mfite byinshi navuga ariko bagenzi banjye barabivuze. Indege yahiriye Kigali gukinira baricwa cyangwa baricwa mbese u Rwanda rwose ruricwa. Urumva amateka y'abanyarwanda namwe. Njya nkunda kuvuga ngo intege ni ubuzima. Ngira n'umukira wanjye n'ubuzima. Abana banjye barefu mbese mu rugo twese iyo twambaye umupira inkotanyi n'ubuzima tumakora ubuzima bwacu njyewe inkotanyi nazumvaga nk'izifite imirizo nk'izifite amatwi manini mbese zitari abantu kuko aho nari ndi njyewe iwacu mu majyepfo nitwa Kabatesi Aline Mukamanzi mu majyepfo i Huye twarahunze tugera i Burundi inkotanyi zambaye mu rufunzo rw'i Burundi urumva tugenda n'amaguru ni iki gusa nza kubabazwa n'uko data yakundaga inkotanyi cyane Habyarimana akimara gupfa n'abari mu bantu bahise bicwa twajyaga akunda kubwira abantu nk'uko yandi musa niwe utakibivuga ngo sinkaba umuhutu ariko uyu munsi turi abanyarwanda bamwe yakubise n'amenye ariko nabayeho kugira ngo ikivi yasize ntusi mbese iyo mpagaze aha ndeba inkotanyi mba mbona ko ari papa wanjye uhari ukoko bwiza kubera bavuga ngo turi babi turi ibintu byinshi muzi byabaye mu banyarwanda noneho n'inkotanyi zitwa ngo zije zije kudushakira ubuzima kuvuga ko zifite imirizo ariko nkotanyi ndabashima ndabakunda nafashe nk'aya business ari inkotanyi mu muryango wanjye mwiza nkunda cyane cyane nkotanyi mwarakoze mwarakoze turi ku musozi wa Muyumbo mu ntara y'Iburasirazuba mu karere ka Rwamagana aho abarokotse genocide yakorewe abatutsi 1994 baje gushimira inkotanyi abamugariye ku rugamba bamwe bacitse amaboko bacitse amaguru kubera kurokora abanyarwanda kugira ngo igihugu kigeraho kigeze aha ngaha nibo bagize rero initiative yo kugira ngo baze babashimire babereke ko bakibashimira kandi babereke ko bari kumwe nabo hano turi kumwe n'umuvandimwe uri muri iryo tsinda turagira ngo atwibwire maze atubwire imvamutima ze z'uburyo babitekereje ndetse n'uburyo bumva inkotanyi kugeza n'isaha urakoze cyane nitwa Nsengimana Eliyeri ndi umwe mu baje muri iki gikorwa cyo gushimira inkotanyi zagiriye neza abanyarwanda zatugiriye neza ziraturokora zongera kuduha ubuzima mu gihe 1994 ubwo jenoside yatangiraga uwitwa umututsi yarahizwe turahigwa ku rwego rukomeye iwacu jyewe ni Rwamatamu tujya kuri hahoze ari komine Rwamatamu tuzi ko hari twahabonera ubuzima tuhageze icyo twari twizeye cy'ubuzima turakibura ahubwo tuhasanga urupfu baratwica badutera amagrenade baradutema bakora ibintu byose abantu barapfa ariko tukaba twumva ko inkotanyi ziri kurwana zize guhagarika jenoside turabifuza turabategereza turabakenera ariko baratinda bituma abantu benshi cyane bapfa barashira imiryango yacu irashira ariko ntabapfira gushira aho inkotanyi zaziye muri urwo rugamba rukomeye zisanga hari abakiriho niyo mpamvu twaje gushimira inkotanyi kuko zongeye kudusubiza ubuzima abo zasanze tukiriho uyu munsi turabashimira nubwo tutabona ibyo tubashimira mu buryo bukwiye ariko turababwira ngo mwarakoze inkotanyi nabwira umunyarwanda wese nabwira uwacitse ku icumu wese kugira ngo nawe iki dukoze kimubere urugero rwo gushimira inkotanyi kubera ko
bacitse amaboko bacitse amaguru twabonye ingero nyinshi z'abantu babuze ingingo zabo kugira ngo babashe kurokora abanyarwanda rero twasaba uwacitse ku icumu warokotse wese twasaba umunyarwanda wese muri rusange ngo byibura mu bushobozi bwe buke mu marangamutima ye abwire inkotanyi ngo warakuze kubera ko inkotanyi ni ubuzima zatwongeye ubuzima uyu munsi dufite icyizere cyo kubaho mbere twahoraga tudafite icyizere cyo kubaho ugenda ukabuza uko utari butahe ariko uyu munsi turaryama tugasinzira kubera inkotanyi rero umunyarwanda wese uwacitse ku icumu wese akwiriye gufata umwanya agatekereza agashimira inkotanyi amazina yanjye yitwa Gahima Macumu Kendere uyu mwanya mukuri turishimye byatwongereye noneho kumva ko turi kumwe n'abantu batuzirikana ubundi iyo umuntu amugaye adashoboye kwiyakira biramuvuna ariko kuba mwafashe umwanya mukaza kutureba byatweretse ko turi kumwe n'abantu turi kumwe n'abavandimwe turi kumwe n'abantu badukunda batuzirikana bazirikana imvune twagize bazirikana akamaro twagize bazirikana ibintu twakoze akaba uyu munsi baje kudushimira ni ukuri twishimye twabonye ko turi kumwe n'abantu badukunda ibyo nitwa Rugengamanzi Edouard mvuka mu karere ka Nyaruguru aho bita Kibeho mu Indago akarere kubatse niho iwacu yewe navuye mu Rwanda ibihe bimeze nabi abantu batsindaga bakabagurana ibintu by'amoko iki karengane ngenda ngi Burundi gushaka uburyo bwo kwiga njya kwiga ndagerageza naho birangora ubwo nsaba Imana yarabinkoreye cyane njya mu gisirikare muri 1991 mu kwezi kwa mbere ubwo nanyuze Tanzania ndagenda ririya shyamba n'amaguru bivuga ngo inyamaswa mbi ni umuntu inyamaswa nyinshi uraziyobora ariko imwe iragatsinda nagengera Uganda training ngarukana mu Rwanda ariko ndashima Imana kuko amateka y'u Rwanda nayahinduye rwose biriya by'amoko utsinda bakakugurana sijyonga bahuta batutsa batwa sinzi ubwikanyize mu buyobozi muki ndashima aba bantu cyane baje kudusura kuko badushimiye Imana badufatanya gushima Imana kuko ibyo twashaka ko bihinduka byahindutse kuko babidushimiye cyane rero ni ukuri Imana ibahe amahoro n'umugisha nabakuze cyane iyi delegasiyo ni ukuri amateka yayo yavuze kudushimira gahunda zose kubw'umwihariko ndashimira Perezida wa Repubulika kuko yaratubwiye ati mwabagabo mwe muratsinze ubwo nari ntarakomereka nubwo naje kukivamo ncetse akaguru ariko nyuma muri za 1997 mu ntambara z'abacengezi ariko ndashimira Perezida wa Repubulika kuko yaratubwiye ati nyabona mwikwihorera ntimwakwica ngo namwe iwanyu bazuke kandi nubwo bashenye amazu nibo bazayubaka uko twasanze ari ukuri kandi mwisanga abantu bakoze amakosa namwe muyarenze ahayandi twarihanganye turitanga tubaho tukumva nta morale tujye tugira ariko abantu baduhaye morale iyi delegasiyo mana y'amahoro n'umugisha kugeze niwacu no muri Nyaruguru iyo mpageze ndumirwa byarahindutse twabonye kaburimbo twabonye amashanyarazi ni ibitangaza gusa mu gihugu noneho mu Rwanda nta n'icyaro kikihaba nyakatsi zaracitse abanyarwanda bariyunze iby'amoko ntibikibaho ibyo gutse umuntu abona serivisi ari uko abona yikwiye ariko babona yikwiye nta ndakuzi nta nagize ngo ntaki rwose Imana nyakubwa Perezida wa Repubulika imuha amahoro n'umugisha